Shalom shalom twongeye kubaha ikaze Shiro TV nkuko mubibona ni Jackie Flower muri kumwe kuri microphone uyu munsi turi kuri Shiro Prayer Mountain aho tugiye kuganira n'abantu bagiye batandukanye ku gikorwa gahundi hari y'amasengesho y'iminsi 40 agiye gutangira ku itariki 9 z'ukwa 11 agasozwa ku itariki 18 z'ukwezi kwa 12 aho dufite umutwe w'amagambo theme uvuga ngo ngwino imana ikubake reka twakire abantu bagiye batandukanye batubwira uko bakiriye iminsi 40 y'amasengesho aho twe turi mu bihe bidasanzwe bigoye abakristo benshi bibihe bya covid abaho abantu batateranaga ariko imana yarongeye iduhayo mahirwe turongeye turasabana turaterana twongeye gutarama ndakwinginze ngo nawe uze tubane ndabashimira cyane nanjye ndi hano nitwa numa mugisha Ian nkaba mfite imyaka 12 nkaba ngiye kubatizwa uko mbyumva muri iminsi 40 nge n'imiryango yanjye turabyiteguye kandi impamvu turi kuyikorana kugira dusengere no mwaka tusoza amahoro n'uwo tugiye kwinjiramo uzagendere n'izimana zaturinde shalom shalom nitwa Ngabino Donald Mishu ndo mu rubyiruko umwe mu rubyiruko rwa Shiro Prayer Mountain rero muri tugiye gutangira amasengesho ya 40 ndishikiriza benshi bavandimwe urubyiruko bagenzi banje kugira ngo twegere Imana aha niho twakira imbaraga aha niho twongera kubonera Imana imirimo y'Uwiteka bamwe muri twebwe barubatse bamwe muri twebwe babonye imirimo ikomeye nk'amazu amamodoka bamwe muri twebwe kurishijeho ndetse cy'ingenzi twakiriye agakiza murakoze cyane Jackie Flower nibyo koko nitwa Pasteur Imanirahari Jerome nanjye nishimiye kuganira namwe gato kugira ngo tuvuge kuri iki giterane dufite mbere na mbere turashimira Imana cyane Imana idukinguriye imiryango Imana iduhaye uburyo bwo kongera guterana twikurikiranye iminsi 40 ntabwo bisanzwe Jackie Flower n'ukuri ni iby'igiciro cyinshi turabishimira imana cyane muri aya masengesho rero dufite teme igire ivuga iti ngwino imana ikubake isa dusanga muri gitabo cya Yeremiya 31:4 mu byukuri ibi bihe turimo urebye aho tuvuye naho turimo tugana cyane cyane ibi tuvuyemo bikomeye by'icyorezo imana ishimwe ko kiri kugenda cyoroha hari ukuntu abantu shitani yabafatiye muri iki cyorezo bongera barasenyuka cyane ariko Imana ishimwe kuko nk'uko ijambo hari ritubwira Imana yadukunze kera ngo kuko Uwiteka Imana yatubonekeye kera dukuruzi neza aratwiyegereza ashyiramo rero atubwira ko nihagira usenyuka azongera kumwubaka nzongera kukubaka haleluya rero dushyizeho iki gihe ni igihe cyo guhemburwa mu yandi magambo ni igihe twifuza ko cyangwa se duhamagariye abakristo bose ndetse n'abandi bataraba abakristo kugira ngo baze twegere Imana ibihe tunyuzemo ndetse tukinyuramo kuko turi mu isi duradura n'ibidusenya ariko Uwiteka arahari umwami wacu Yesu arahari kugira ngo atwubake turahamagarira rero abantu bose abakristo irya no hino abantu batarakizwa nta wundi wakubaka nta kindi cyakubaka kireka Yesu Kristo muze tubane muri iki giterane Imana ibahe umugisha amen nitwa Mutoni Christine Jackie Flower urakoze cyane Imana iguhe umugisha aya masengesho rero na masengesho adasanzwe na masengesho ngewe ku giti cyanjye nagiye mboneramo Imana mu bintu bitandukanye na masengesho nasenze ari bitangaza byinshi Imana yagiye ikora ku buzima bwanjye ku buzima bw'umuryango wanjye nkaba nifuza ko abantu bose bankurikiye aya masengesho baza yabonekamo kuko n'amasengesho adasanzwe ibirema bizakira abarwayi bazakira abafite ibibazo bizakemuka rero ndabahamagara mwese kuza muri aya masengesho ntihazabura uzaburamo Flower turi kumwe kandi ndizera neza ko n'abandi bose bazabonekamo bazabona igitangaza cy'Imana murakoze cyane Imana ibahe umugisha urakoze cyane Jackie Flower Imana iguhe umugisha ndo mu mama nitwa Bishop Oliver Esther Murekatete ndo mu mama w'abana babiri mukobwa n'umuhungu kubera ko gutinda cyane musigeje kutashaka no kutabyara vuba ibyo ntibita byihuta ariko rero
ndo mu mama nkuko mbivuze mfite umugabo umwe nabo bana babiri maze kubabwira Imana baho umugisha twitegereje iminsi 40 azatangira kuno wa kabiri na amasengesho y'imbaraga cyane harimo abakozi b'Imana batandukanye basizwe amavuta Imana yagikora ibintu bikomeye twabahamagaye rero ngo baze badufashe gusengera ubwoko bw'Imana badufashe kuba kubageza namwe ku by'Imana yabasezanije hajye ufite amasezerano wavuganye n'Imana bigatinda twagushyiraho iminsi 40 ngwino Imana ikubake ngwino Imana iguhe umugisha umuntu asenyuka muri byinshi muri mariage wasenyuka mu rukundo ushobora gusenyuka mu rushako mu rubyaro ariko ya masengesho nayo kukubaka mu buryo bwose cyane cyane ko nyuma ya COVID niyo masengesho agarutse iwacu muri Shiro Prayer Mountain kandi agarukanye imbaraga zidasanzwe rero turakwishimiye kubana nawe aho uzaba uri hose ushobora kudukurikira kuri Instagram Shiro TV YouTube hose ushobora kuzatubona bizajya bicaho live kandi buri munsi buri nimugoroba isa 11 kugeza isa 2 waba uri muri Asia uri muri Europe waba uri muri Amerika waba uri muri Afrika ushobora kutubona buri munsi ngwino ubare natwe ngwino Imana ikubake ngwino Imana igusane mbere yuko no mwakurangira ngwino Imana igusamarira ngwino Imana ikugire neza shalom shalom.